Waba wifuza gusoza umwaka neza wiyumvira indirimbo nziza kandi ziririmbwa mu majwi meza. Waba sukumbuye gutaramana n'abana b'Imana mwerereza izina rya Yesu mu ijwi riranguruye. Ngaho rero tega amatwi ngo amakuru hakiri kare hatutazabyumva imbura gihe. Everlasting Fountain Choir ibarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Michigan mu mujyi wa Grand Rapids. Yabataguri igitaramo cyo gushima Imana gifite insanganyamatsiko igira iti turi hafi kwitahira mu ijuru. Ngwino dushimire Imana yaturinze muri uyu mwaka kandi tuyiragiza n'undi mushyi twongereye ku buzima bwacu. Iki gitaramo kizaba ku isabato tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2022 tuwusoza ku itorero ry'abadivenisiti b'umunsi wa 7 rya Golden Gate. Everlasting Fountain Choir iraba yimbitse mu gitaramo ku isaha saa 8 n'iminota 30 z'ikigoroba. Urwunge rw'amajwi meza baririmba za ndirimbo zabo zikora ku mitima ya benshi. Gucikwa muri iki gitaramo ni ukunyagwa zigahera kuko gahunda zabo kuri uwo munsi ziteguye neza cyane. Ngaho rero reka nkurangire inzira ntuzayobe. Ni ku muhanda 953 Spencer ST Northeast Grand Rapids Michigan 49955. Ngaho sangiza n'abandi iyi nkuru bazitabire.